wampa kumenya imiti y'amoko abaho yose, nava nk'umuvuzi utazi ubwivumbura, baza basanga nk'abasanganiranye ahakomeye. Twongeyeho gusuhuza kandi tugushimira wowe mukunzi wacu wa DHS TV. Ni iby'agaciro cyane kuba udukurikiye, nk'uko mugenda mutugezaho ibitekerezo bitandukanye, mudusaba kubasobanurira kuri topic z'ubuzima zitandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira ku burwayi bw'indwara ya malariya, indwara ikunze kugaragara cyane muri bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Indwara ya malariya ni indwara abantu bamwe bita ko yoroheje, abandi bakahita ko ari indwara ikomeye bitewe na buri wese uko yagiye ahura nayo. Ariko malariya ni indwara itoroshye udakwiye gusuzugura. Malariya ubusanzwe ni indwara iterwa n'agakoko kitwa Plasmodium, cyane cyane ikunda gukwirakwizwa n'umubu witwa Anopheles femelle cyangwa se Anopheles y'ingore. Uwo mubu iyo urumye umuntu ufite ubwo burwayi bwa malariya, ushobora kubukwirakwiza ugenda uruma no ku bandi bazima, uwo urumyeho ikamusigamo twa dusimba dutera malariya nawe akayirwara. Wampa kumenya imiti y'amoko abaho yose, nava nk'umuvuzi utazi ubwivumbura. Wakibaza ute se malariya iravurwa igakira? Yego, malariya koko iravurwa kandi igakira. Malariya iyo yisuzumishijwe hakiri kare iravurwa igakira, ndetse ntinateze ibindi bibazo ku muntu. Dore uburyo rero wakisuzumishamo malariya. Ukimara kubona ibimenyetso bya malariya ari byo bikurikira, harimo kubabara umutwe, kugira umuriro mwinshi cyane cyane mu gitondo ndetse na nimugoroba, gucika intege umubiri wose, kuribwa mu ngingo no gucibwamo, kuruka, yewe hashobora no kuza n'ibindi bibazo byo mu mutwe igihe yabaye malariya y'igikatu. Icyo gihe harimo gusa nko kubura ubwonko bwawe bwihutsa, cyangwa se kugagara cyane ku bana, hakazamo kuvuga amagambo aterekeranye n'ibindi bishobora kukwereka ko umuntu afite ikibazo ku bwonko. Malariya rero iyo bamaze gusuzuma kwa muganga bagasanga koko uyirwaye, ishobora kuvurwa igakira. Ishobora kuvurwa n'umuti witwa Coartem cyangwa se Artemether Lumefantrine, ishobora kuvurwa n'umuti witwa Quinine cyane kuri malariya y'igikatu, cyangwa se no ku bana bari munsi y'ibiro 5. Burya amagara ryanazirana n'uburyamirane, najya mbavura no gusaza nkabirinda ntibiza. Dore icyo wakora kugira ngo wirinde indwara ya malariya. Icya mbere ni ugutema ibihuru bigukikije, kuko ari byo byororokeramo imibu ikwirakwiza agakoko ka Plasmodium ariko gatera malariya. Icya kabiri ni ugusiba ibinogo birekamo amazi, kuko nabyo bifasha kororoka kw'imibu ikwirakwiza malariya. Ikindi, kuryama mu nzitiramibu iteye umuti igihe ugiye kuryama. Ikindi, hari ugukoresha imiti yica imibu iterwa mu ngo, atera mu nzu, mu byumba byose. Uwo muti nawo umara igihe kinini ku nkuta, bityo ukaba wakumira imibu kuba yakinjira mu nzu.
malariya. Kandi malariya ni indwara mbi iteza ibibazo bitandukanye ku muntu wayirwaye, harimo kugabanya amaraso yo mu mubiri ndetse n'ibindi bibazo by'umwijima n'ibindi byinshi bishobora gushamikiraho bitewe n'ikigero yari igezeho. Nimucyo rero dufatanye turandure malariya. Murakoze, mugire ubuzima bwiza buzira malariya.